Ahira ni chawe mana wotu ya hirenge agati bizima bine bihora bikuimbaza chubahiro ni chawe mana wotu ya hirenge agati bihora bikuhimbaza hagati bizima bine bihora bikuhimbaza. Kwetu Talanta TV, home of talents. Welcome again. Turabakire cyane mu kiganiro Kwetu Talanta Show. Amwiriweho abanda aho muri hose ku migabane yose, naribuze kuvuga umuntu wese urimo kumva ururimi ndimo kuvuga, ndakwakiriye kandi cyane. Karibu. Siko ndavuga asante cyane. Thank you. Karibu cyane. Urakoze cyane. Uyu munsi watwitseho. Adashyize. Ukuntu. Ntatwika. Ariko ntagarusha umutumirwa, nicyo kintu mbatangariza, kubera ko aracyahisha ubungubu dufite umushitsi. All the way from Rwanda. No, ndamuvuze na no. All the way from Rwanda. Aturutse kure cyane ya ateze. Namwe batera amatsiko kuzamubona mu Rwanda twamuvuga. Namwe ateze tuk-tuk. Ntabwo yateze imodoka. Yateze ikinyabiziga kigendera hehe. Cyangwa umwe cya COVID. Aragifite. Wow. Turabakire cyane mu kiganiro cya Kwetu Talanta Show. Mukanya gato tugiye kuza tumwakire break gatoya murahita mumubona hanga. Thank you. Oh wow, turagarutse kandi ndagira ngo none muramubona mukure ibintu bijyanye na kamera mu bidukureho mu byerekeze kubyangwe. None uyu munsi wakoresha amatamu yo mu Rwanda gusa kubera ko hari umuntu witegeye ari izi. So mwerekezeho turebe ibyangwe, ibirombe n'ibi ari bideya. Ya yatwitse mwerekezeho kamera kabisa. Turakwakira cyane muri studio. Asasa, urakoze. Wow. Karibu cyane anje najya nkureba kuri televiziyo. Tuniyegereza na pianiste utagaragara Alexi, nawe ni ubwa mbere tumwakiriye hano. Imana iguhe umugisha cyane. Chris ni umuntu urashobora kuba abenshi bagukurikirana ariko batazi ngo ni umuntu ki, ni umuntu uteye ute, ni umuntu umeze ute, akora iki, abahe, ari mu bihe kadha y'ubuzima. Ndagira ngo ubibwire abadukurikiye kugira ngo tubashe kujyana nabo bazi uwo turi kumwe umunsi wa none. Urakoze cyane. Bena mbe nshimiye Imana ko nageze hano. Imana iwe umugisha mwinshi kuba mwasitekereje. Hanyuma Chris njye nitwa Mutabazi Christian Eve abantu benshi ntabwo barizi, ariko ari ba ku mbaga zanjye, ariko amazina menshi abantu bazi ni Mutabazi Chris.
Hakandi nyagotomye kuko ni tataje. Yari ditaje basanzwe andi bazaho ngo muburanguye ni iri. Ditaje mutabaje barahinye bakagenda bahindura bisha ariko byose bavuye kuri mutabaze. So nitwa gutyo ndo mu Kristo undi mana unda Yesu unda na Kristo. Simuze ko nanga abandi ariko aba Kristo ni nkora mutima. Cyane cyane mu nzu ya data. Kwemeza. Ngo yikigari mu Rwanda. Nga nsengera mu itorero rya Four Square iba Kigali Kimironko. Nkaba ndi umuririmbyi, sindatangira kuririmba ku giti cyanje ariko nabyo biri mu nzira. Nkaba ndi muri ministry bita Holy Entrance Ministry ari nawe yanzanye hano muri Nairobi. Wow. Kandi tukiri aho tubibutsa ko bafite show yabo cyose nayita show nayita concert. Uko bafite bafite kuzaba murikira indirimbo zabo zimwe na zimwe kuko hari Holy Entrance ikorera mu Rwanda, hari n'ikorera hano muri Kenya. Rero abayobozi bavuye mu Rwanda bazahora n'abinaha maze hahirerema ku cyumweru ntuzabure kuza kwanyu, ni inkunga ikomeye cyane. Ya Tajin aranyangana ndakosha Tajin ryamenyereye kandi naryo nkuru ntacyo nakoresha kiri yose nayiwe yose nayo. Taji watugiye ko uva mu Rwanda, like uri umuhungu wanyu muri abana bangahe mu rugo? Turabana 11. Uri umuhungu wa kangahe? Nasaba kubara cyane. Ako ni umuhungu wa gatandatu. Ufite ababyeyi bombi? Ufite ababyeyi bombi. Abo bana nabo ku babyeyi bombi gusa? Oya, ahagaze ababyeyi bombi. Baragabanyije? Baragabanyije na mama babiri ariko bose. Oh, they are your mom. Oh, wow. Yeah. Okay. Ariko papa ni umwe kandi bose turacyari kumwe, nta n'umwe urapfa. Imanishimwe. Mama yarapfuye ariko abo bana bose turacyari kumwe. Oh, wow. Muri benshi mu rugo. Muri abana n'umugisha. Yashuwa cyane. Abana n'umugisha. Watubwira ngo uraririmba. Uyu muhungu kwegereye ni umudokotari ariko ubu ngubu nta kintu cyemeza ko ari umuganga, kubera ko kereka wenda nka Alex agize nk'ikibari rwari tubona ko amuvura kereka wenda tumwegere, ubu twemeze ko uri umuririmbyi natwe tugire tubyumve. Asante. Kadore prikara kazi mbarungu za kishuwa ina kakunzi. Ngijuri yo ni wachu awa vera bahora bishimye bahimba zimana ubuzira herezo aho ngaho niho iwacu. Ngijuri yo ni wacu ahabera bahora bishimye bahimba zimana ubuzira herezo aho ngaho niho iwacu aho ngaho niho iwacu aho tutazongera gupfa ngo turwara tubabara aho niho iwacu tuzahura nabo twabuze aho ngaho niho iwacu. Thank you. Wow. Oh my God. Kumbe iriya ntabwo ari studio. Uzi kuririmba? Ntago nari nakabashije kumva nyine aho uririmba ngo mbihereze amatwi cyane, ariko ubu ni ngo mbyumvishe kandi urarenze pe. Impano yo kuririmba ari ikibazo cya mbere ngira ngo nkubaze. Hari bamwe bajya babaza hano akatubwira ngo navutse ndirimba. Kuri basinzi ngo biza bitangira cyane zibe birangira. Abandi bazavuga babarira iyo kavuga ngo yavutse. Navutse aririmba, ngo cyangwa akuze ari kuririmba. Wowe impano yo kuririmba ni ryari wamenye kuyifite? Impano yo kuririmba igihe namenye ko ngifite ni igihe nagiye muri korali y'abana.
bahita banenge n'umuyobozi w'amajwi nije mu munsi witwa kondide nigera ni muri 2009 muri 2009 natangiye nyine kujya muri korali z'abana uwo munsi ugeze n'uyu munsi nuko nk'uko bimeze. None se mu buzima bwawe kuvuga ngo mu buzima bwawe bw'uburirimbyi cyangwa se guhera from 2009 kubivuze aho ngaho niho watangiriye urugendo rwawe rwo kuririmba kandi wenda wari ukiri muto utarabimenyenda kuko ntabwo umuntu abazi ngo soprano alto nyine ari amajwi ntabwo ubuyazi. None se wowe ukigera muri korari igihe baguhaye inshingano nk'izo ntabwo zabanje kukugora? Urumva kuko twese twari abana twabikoraga nko kwishima ushaka mbivuge gutya ariko nyine nkabajya imbere nkavuga ati muririmbe gutya niba nawe nabaga nabandi kuvuga ukuri simbizi ariko narababwiye ati muririmbe soprano yo na alto natwe nari narimbizi mu mutwe ko bibaho ariko mu by'ukuri nta benshi sinari nzi ngo alto bagenda gutya cyangwa ati nari ngo bagende gutya nabwo turirimba alto naje kubera noneho bose bakamanika bose bakamanika nabwo gato soprano wazamura ukuboko ukabona korari yose yazamuye tenari abahungu bose bagize n'uwo munsi nyine ariko wari babizi byaje kugenda byiyongera nyine kuko narabikundaga narabikoraga n'ukuntu ubwo nguko. Apart from uburirimbyi niki buriya abantu twese cyangwa se iyo umuntu akuze aba yumva hari ikintu yazakora mu buzima yego impano ziza kongera indi mirimo twakoze mu bundi buzima busanzwe nko kuvura nk'amategeko nk'iki wakuze ugira izihe nzozi? Yakuze ushaka kuzaba mu IT IT ndanabyigaho gatoya sinabirangiza niba nzabisubira mu kabisa ibintu by'ubu IT mbikunda. Uri umuntu uzaba se ukunda gukoresha telefone mashine ibiki? Ndabizi cyane nzasubira ku ishuri. Niba nta mwana uri izubu ubu rwaze sinubatse uracyari wenyine nimero ze zirakomeza zitambuka hasi abakobwa babashe kuzifata babashe kwandika na taji iyo tumaraga tuzabona abo bana umuhungu aracyi papa aki mama nta bintu byinshi nta bintu byinshi abafite n'ubungubu turakiga kandi turashima imana aho bigeze buriya byose tuzabikora nibwo mu by'ukuri ntabeshe kuririmba nibyo mpa umwanya munini kuruta ibindi bintu byose ku isi. Ni ibintu ukunda ni ibintu ubamo amasaha menshi yawe? Ni ibintu mpa amasaha menshi y'umunsi mba ndi mu muziki cyangwa ndi mpanga muri telefone niwo habamo ibintu byanjye byinshi. Uri umuririmbyi urabikunda noneho Demirinefu hashize nk'imyaka ingahe? Hashize nk'imyaka Kizimya shimije mana. Yego 11 cyangwa 11. Yeah, imyaka 12 aho ngaho hafa. Ari ndirimbo wakoze bwa mbere muri ntuza muri Sunday school. Yene sha pick up ringa, naye sha covering ndi. Wa warakoze bwa mbere. Ukayikora cover kabisa. Ni sinyo kaneza gusa nakari kuza mu mutwe. Ndavuga ngo karagiwe gakaze ko kibagiwe kandi ndikukabona mu mutwe ninde mbivuga ngo ngingi umunyu gutyo ariko ndayibuka turavanga nayo turavanga ngo ntekereze sawa nyanakomeza hari indirimbo ukunda cyane kurusha izindi ndirimbo like indirimbo ni nyinshi kandi abaririmbyi urabizi ko iririmbyi indirimbo ngo iririmbe neza ubanza kwikunda ariko hari indirimbo akenshi lyrics yayo ikunda kugukoraho cyane. Yeah, mu buzima busanzwe nkunda amahoro, nkunda amahoro kandi nkunda no kubana abantu, kubana n'abantu amahoro noneho byagera ku Mana bikaba akarusha. Nkunda ari indirimbo zivuga ubwiza bw'Imana n'iby'Imana ikorera umuntu wamuganye wayiganye sibyo? Ni indirimbo ya Holy Entrance mba mu mutima si ukuvuga ngo wenda ndimba muri Holy Entrance si ukuvuga ngo nuko wenda ariwo nkora umurimo wanjye ariko ni indirimbo ivuga ngo ni na sebeni ariko ntucuranga muri sebeni rero ndarimba bisanzwe iravuga ngo amahoro nyakura kuri Yesu ibyishimo bikura kuri Yesu niwe byiringiro
iro byanje zahorangu imbaza mwami amahoro nyakura kuri Yesu ibyishimo mbikura kuri Yesu yo niwe byini iro byanje zahorangu imbaza mwami n'umuharira imirimo yawe ibimigambi yawe yose azayisoza n'umuharira imirimo yawe ibimigambi yawe yose azayikomeza murakoze wakuvuga ngo iyo ndirimbo nyikunda kubera ko amagambo yawe ukuntu ameze Sidimu bano bayitangije holi nagiye muri holi muri 2016 ariko holi yatangiye 2012 hari ikanombe Kigali aho bita mu Busanza niho abavisionere babo baturutse harimo umwe wenda abantu benshi baramuzi Pita wo muri Healing nawe ni mu bayitangije abandi bagabo babiri umwe wa David aba muri Australia undi witwa Freddy aba hano muri Kenya nicyo gihe holi yatangiriye kugeza n'uyu munsi Uyu munsi mumaze kugira abanyamuryango cyangwa se members bangana bate muri holi ndavuga kuri Kigali yanga kuko sinzi naba ngiye kubesha sinzi umubare wabo neza ariko Kigali turi 60 muri 60 ubwo nizi mugira branches zingahe ubu tumaze kugira branches eshatu dufite Kigali ebyiri hari Kigali Kayonza Munara nanga muri Kenya ubwo ni eshatu eshatu Murateganya kwagura n'izindi wenda cyane ahago nanga umukore y'inka Oyi dusigira urwanda cyane sigira urwanda tutangira indi hano muri kwe tutaranga Wow ah mu Rwanda mugira umuco mwiza ya dukunda kubona muri imisoro bizi hano muri Kenya ariko utaragaragara ku social media cyane bijanye n'uburyo iki gihugu cyari gishitse wenda kuri twebwe amwe muri ku TV mubaze igihe abenshi ntabwo bibuka no muri Congo nyine mwashimwa amaze igihe cyane kandi muremerana nkundura muco uburyo mujya mukorana like true promises muri konseri ya RRM bakari n'irimo ya RRM cyangwa ibintu nk'ibyo ngibyo mu Rwanda ninde nibande wemera cyane like abantu bakunda gukora mu mutima yese ntangiye gutya kubera ko nzi ko wemera cyane benshi ariko nk'abakunda bajya kwisonga cyane bakubara ku mutima cyane niba ministry ya amakupre cyangwa se kora gutya kupre bose sasa ni inshuti zanjye ariko bose ndabakunda ni James na Daniela bamba ku mutima na abavandimwe na Ben na Chance ariko nyine be na chance ariko nyine amwegeranye so muri stresse mu Rwanda zose ndazikunda ariko funde byiki kandi avuga impamvu ebyiri nazo yambere ngo ndagisubiza ministry ikigali nayikunda kuko nakuze mbana nabo jimwe rukabamo mukuru wanjye atayinjije no turanamusuhuje ya namusuhuje abana bahari nakuze urumva nyine nabanaga nawe yajya muri gisubizo tukajyana ahubwo nawe kuba muri gisubizo kandi nigeze kuyijyamo nyirepetamo ngibyo ngo bibiri nyivamo narepese muri arabi mbi nk'ukwezi kumwe nyivamo so ariko kuva gisubizo ndayikunda cyane no ngakunda na true promises n'abahanga mu njamajwi ndabemera cyane izo ministry rero zimba ku mutima kari zibi n'abandi n'abafana bose ariko nyine izo ministry kari zibiri ndazemera none ni nk'indirimbo shuko misizi yakoze irakugukoraho cyane ya ndayifite at the same time niyo gisubizo yakoze ingoro cyane izo ndirimbo urazigukorera ya iyi ya shuko misizi iravuga ngo Watumereye ibyiringiro Watumereye ibyiringiro Oh oh oh
watubere ibyiringiro watubere ibyiringiro uhoraho ni wowe mana ni wowe byose bihaza amaso uhoraho ni wowe mana we ni wowe byose bihaza amaso watubereye ibyiringiro ubundi ryo jambo ryonyine watubereye ibyiringiro El Shaddai ku cyumweru saa munani ntihazagire uzabura muri konseri ya Holy Entrance Ministry kuza kwanyu ntabwo muziyumva ni hashya w'ikitegereje reka tujya kubya amazi kuga cyane muri wenda tuvuge cyane muri Amerika kuko stile rimwe uririmbamo ndumva rimwe igituka kurya y'amazi abakiyayi baranze bivuze zose ukora zimwe ndumva ari iza hakurya nindi ukora esipayaringa cyane iri ahakurya iri ahakurya rero umuntu w'umugabo bita Mavinsa Marvin Sapp ajya nagira yaravuze ngo aramwemera cyangwa yemera uwundi nawe aramwemera na Minyo naramwemera ahubwo ni abantu bose tubagize aho niyo ndirimbo yiwe ukunda cyane nta ndirimbo yiwe mfite ije mu mutwe gusa hano mfitemo album ziwe nka zitatu nkunda kumva ndi muri guteri ndamukunda uriya mugabo cyane hanyuma hari n'undi nkunda wo muri South Africa mwita Dr. Tumi Dr. Tumi noneho iwe kabisa biri hejuru biri ku rundi rwego na level biba birumvikana tumubatumeho
Hano zaza dukurikije. Where you are? Yeah. Ubi cyumva musonge zarakumva. Yeah. Ah indirimbo ukizwa wa indirimbo wakirijwe. Ubyukure ubundi nuko navuze ngo natangiye kuririmba ngo muri 2009 ariko nyine ubuzima bugenda buhinduka ariko neza wanakira Yesu umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye nabatije muri 2011 icyo gihe nabatirijwe urambye mu gakiza ariko nyuma yo kubatizwa naje kubivamo naje kubivamo nyine mba ngundi muntu nyine usanzwe Alex arabiza kubyumva cyane bariganye banateze amatwi Nyamuramura kwa Alex atazamana. Alex ndamushimira twariganye kuva kera kugeza n'uyu munsi aracyari umuvandimwe wanjye. So nza kubivamo nyine sinabiga umwanya munini. So kuvuga ngo nawe nanze wenda Imana ariko nyine sinabyitayeho cyane. None naje kongera kumva nyine mfashwe n'agakiza neza. Nige nijere muri Holy Entrance. That's why nyikunda cyane. 2016. Neza umunsi wa 2016. Nibuno bishye nyine niyo umuntu abaje ngo yakijwe ryaye no mwaka mvuga se vugiye nabatijwe simuga no mvuga 2016 hari indirimbo yakundaga kugu akenshi mu mwenda giye kure wenda uvuze gutyo hari abantu bakeka ibintu byinshi ibintu by'ibyaha yari vuru guse ntuza utarisera vuze ni imfura yari yitonda baramubaza se we ukijijwe ugiye uvuye he kuna aravuga ngo ngengijwe kudakizwa natirakijwe kudakizwa ko buriya nawe Harubiye akizwe kudakizwa yagira imbere. So ari ndirimbo akundaga kumva cyangwa akundaga gutegera aranzika gushira mu rubanza ukuntu ari kugira ngo bro hindukira. Ahuri cyaka gikora aho igakubwira ati no. Haguri perfect kuri ndirimbo. Harubiye ndimo gushira rubanza ari ndirimbo. Kuri ibyo bi. Irari uyu munsi menya ni jo nayo ndi kuyumva. Ndirimbo n'abantu benshi bazi. Tuguhaye chuba hero turagukimaza ukwiriye gushimwa tuguhaye cyubahiro turagukimaza ukwiriye gushimwa tuguhaye ayumvaga kenshi turi arige na yinayitagiraga ndi kumizoka sibyo avuga sifunga ndi kuyimana icubahiro mfite mfite icupa ry'inzoga nango y'inzoga sinatanye kubivuga narazimwe nyinshi avuga sifunga ndi kuyimana nice ngo mukabare cyangwa muri buhati ndi kumwe n'andi bagenzi ikanza mu mutwe kuko nindi imba ku mutima ibe byose ni kandi nayikunze kubera uriya mugabo Israel wo muri Amerika So nibaza se ndi guimana icubahiro gute mfite inzoga inyine bigakanje urubanze ndi boze ndi se nzamura amaboko nzamura amaboko ariko gahita numva ngize nk'isoni isoni zikaza se ndi guimana icubahiro ndi kunywa inzoga no kuri kuma rero ndirimba yatumye numva nkijijwe kugeza n'uyu munsi na kenshi niyo ngiye gukoresha abashipu muri church cyangwa ahandi hantu sinshobora kugenda kuva kuri stage ntayiririmbye uko niko kuri Imana umugisha kandi Imana ishimwe cyane Yeah. Uri wese agira testimony cyangwa se ubuhamya bwaho yavuye n'ibyo yarimo naho amaze kugera dushimye Imana ku bwawe ko we munsi taje yarahinduriwe izina hari abantu bagira ngo bihindurirwe izina ni ukugira irindi zina wenda rishyari iri fame ariko iyo wavuye mu byo mu bibi wakoraga ukajya mu byiza anda nawe ukabona agaciro wari ufite mbere karahindutse wenda bitewe n'aka abantu basigaye baguha ibyo nabyo biba byiza tugaruke ku kindi kibazo nshaka kubaza mu buzima bwa tuvuze ngo usigaranye iminota 3
kugira ngo wenda witabe Imana. Bakubwira ngo isi yose guteza amatwi. Buri muntu wese ibyo ari gukora, waba ufite telefone, waba wagiye mu kazi, waba uri koga, waba uri buri muntu wese tuguteza amatwi. Niki nayahe magambo atatu wasigubwise? Kubera ko umukristo nabwira ngo abataramenye Kristo bamumenye. Mu buri kw'Imana niyo navuga gutyo gahita mfa ku kare. Ariko size mvuze iryo jambo. Kuko Yesu, Yesu yampinduriye ibintu. Kuri mfite ibintu byinshi, mfite ubuhamya bwinshi. Natangaho umugabo Kristo, Yesu. So rero nta rindi jambo navuga, sinavuga ngo gute na gute, navuga ati abamumenye ni umugisha kuba baramumenye. Rero utaramumenye uwo niwe nshaka cyane, ndamusaba nawe amumenye. Urabigira kandi none cyiza. Cyiza no kandi njye ugikuriye. Aho. Kandi nanjye wagishinze. Wow. Icyo mugo kabisa. Hari indirimbo ukunda kubakora nka famiye. Mukunda cyane like mukunda nko kwisubiramo akenshi abantu bakunda gusenga nimugoroba mu rugo. Bagira playlist ihoraho mukajya muyirambirwa nyine ukagirira mufite ibitotsi ariko ukayiririmba. Indirimbo ukunda cyane mu rugo. Turayigira kabisa ndetse n'umwana muto mu rugo. Aje mbiya ngo tontora. Tudi mbirondere yaravuga ngo akunde bye akunde ni ga ari ni ga ngere vuga ngo ari ni Agonyenye twese dukunda ni ivuga ngo Shubahiro ni chawe mana Obutuya hinege Agati vizima mine Bihora bigui maza Shubahiro ni chawe mana Obutuya hinege Agati Bihora biguhimbaza Hagati bizima bine Bihora biguhimbaza Hagati bizima bine Bihora biguhimbaza Noneho aho ngize amatsiko kandi no kuririmba neza none nibuka utaratangira kuririmba neza hari igihe wigera gukora akantu kakoto like ujya wibuka kurusha ibindi uri imbere kuri stage sinzi akantu utagiye utazibagira kamutekerezwa bate bana ariya okay akantu gukari sinakoto mu kuririmba ago nakoto mu byo narindimo nagiye kuri stage na sinzi. Oh my god. Nagiye kuririmba kuri stage nasinze. Uwo munsi ndabyibuka n'indirimbo nyine nasinze. Niba sinzi niki zo navuze. Niko ari sinyiruka indirimbo naririmbye. Ariko nyine ndabyibuka ko nayo nasinze. Kandi bara gusinda ngo ngo tucupa tubiri tunga. Aya macupa nk'icu. Ndijya kuri Steve arama mikoro ndirimbo sinzi ndirimbo narimbye kandi ikintu nibwo ko nuko nabonye ko n'abantu bari banezerewe abantu bari banezerewe ariko sinzi ari ukubyibuka batazigenda ari mu kigo cy'ishuri ari mu giporoso ndumva twagiraga twasengaga ku wa kane abanyeshuri bose none icyo gihe nari ndi mushasha mu kigo bavuze ngo hari umusore ngo waje ngo uzikuririmbe ndirimba muri korari y'ishuri ya Alexi niyo bayitangije twayitaga Azope nuko nuno ga Alexi niyo bana bari bashyize muri tukereza leta kuririmba gute nasi arampatiriza turagenda nyine
turaririmba kandi mbona abanyeshuri se niba banezerewe niba bari simbizi mbona byagenze ariko nyine simbizi ni iyihe gift wahawe urayikora cyane kuva watangira uru rugendo rw'ubuzima urugendo rw'ubuzima gift ni nyinshi nakiriye ariko hari umuvandimwe TMC barimbaga muri band muri Dream Boys nari mvuye kuririmba ahita gufata telefone yari afite telefone nziza ya Sony nziza ubwo icyo gihe yari umustari urumva umustari agomba kuba afite utuntu nyine twiza mvuye kuririmba ahita afata gukegura amasi mu kadi ahita yimba arambitwara peti nubwo nguko hari n'izindi nyinshi akugira icyo nk'icyo cyankoze ku mutwe tipe amahino telefoni zizihenze gutya nanayitinda nayo maranye hafi imyaka itanu nayifashe neza nayifashe kuri stage niba nayo naririmbye neza niba nazagenze utisimbizi kandi kampani ya Sony ifite igira amanuza amakarite ibintu sinarabona niyo telefoni ya Sony si televiziyo na irani irani amatelefoni meza akomeye y'amarashinari so ahita kuri munsi mukadiwe ahita yimba uri umuhimbyi rimwe na rimwe njye mpimba hari indirimbo waba warahimbye akenshi umuntu agakunda abantu abarimbyi banga kwiyumva no kumva igihangano cyiwe kitaraje hanze iyo kikiri mu nzu aza yumva kumva nimbi ariko iyo abantu baririmbye bano kuri YouTube ariko mu by'ukuri rw'imana mbere uko kwireba uko kwireba ingenzi bayaprodi uyu munsi arimo kuyaprodi iri kuri YouTube bayita Mugabera na Isa Mukawera shuti nziza shuti yanjye y'urukundo nabonye shuti nziza shuti yanjye shuti nziza shuti yanjye y'urukundo mukabera shuti nziza shuti yanjye y'urukundo nubwo nguko aho ni nziza iza no kuyeruka azayikorera video clip kandi atume twigemo abo bari ndabaga pito ndewe uri views ngeze yumvise ijuru nuko bavuga ngo tuzajya mu ijuru ngo abantu bazabaho barya arya ngo amata n'ubu abantu bazicwa n'inzara gusari no yamasa atarabona batagira amata n'ubu kandi abanga nawe none iyo wumvishe igihugu nk'icyo cyangwa se ahantu nk'aho ngaho wowe uhatekereza gute mo iyo uje kuhatekereza noneho ejo bundi tuza mu ndege nibwo nari ngendeye mu ndege bwa mbere urabesha se noneho ga irazamukije iriya ijuru iwe kavuga ati noneho ndatanga ubu nk'uko imana yo imeze gute ndi hano hejuru ndi kureba ibicu gutya nari ndi kubireba gutya ibindi nasanzwe mba none mbiye nagerageza kureba ijuru nkabona n'ubundi nabyo nibyo ukibaza imana yishe imana ibahe ariko mu by'ukuri nzi ko imana iba mu ijuru ariko mu kuntu numva mu ijuru mba numva nyine ari njyewe icyo ndatekereza gusa ni uko tuzaririmba tukaramya ubuziraherezo ariko mu rugumbiza bintu mu gitondo kuramya no guhimbaza nijoro gutya ni amatsiko y'abantu bazabahagarikiye nze nibaza ngo tuzari ngo Kristo azarimba indirimbo yiwe ngo niya Mose niyo mwana w'intama ba Dawidi baririmba gute ariko gusa ikintu njya numva nuko nzishima kubona abo bagabo cyane cyane Imana urumva nyine twese niba data twese urumva iyo ifite umwanya wayo wihariye ariko baba baratipitse iyo dusoma muri bibiliya kumva Dawidi ngo yararimbaga noneho hari ijambo rivuga muri bibiliya ngo
ngo niba abayisraeli bagiye kurwana ni nahe sindi kwibuka neza none ngo n'izindi ngabo zifite ifaru imbundi bikindi by'ibintu bya kera none ngo baravuga ngo niba ari Dawidi ngo bagende ngo ngatura baririmbe bazane team ya adoration mbere ngo muririmbe abandi bafite imbunda n'ibigini murazana amagitari tuzane senti na mikoro n'ingoma turirimbe maze bararirimba aba bagabo imana bakoramo akazi imana bakoramo umubazo turirimbe wow nicyo kimba kimba ku mutima tuzarimba mu ijuru nyine kumva tuzarimba mu ijuru nyine kandi mu gihe tuzaba turabashitse nawe mu ijuru azaturirimbe n'abizima n'amarayika ngo baravuga ngo nguruwere ruwera ubuziraherezo none twe bwanga kwisitura imbaga sakamwe kwiyungu twataranye umuntu ngo ukorana araje asigaye ari amasaha abiri uyarenza bakureba nabi urugumba twakubita akasakamwe ngo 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 muzima twayize igitaramo none watekeze igitaramo kizaba mu ijuru none tutaruhuka so yene cyo mba nkumbure mu ijuru ndee ku tuzaririmba gusa izo ndirimbo akuntu bazacuranga amajwi yawe akuntu azaba ameze ariko none bari kurebwe aya amatsiko hari nuko niba kampani ya Samsung gukora Samsung akora telefone akaduha telefone nziza zikatumishimisha yajya kwikorera ngira amatsiko ya telefone yiwe none yibaze mu ijuru niyo bakora amajwi yose amajwi yo tekereza yawe ngano n'umutekereza yawe ngo nyine ibitekerezo bise bishire uyu ni umukoro wawe ntabwo utekereza yawe weza we ni igitaramo gihe muje kuko cyarategerejwe n'imyaka myinshi reception y'imyaka nitwe niko kandi ngo twebwega abamareka bazagira amasiko yo kutureba nako tugera amasiko yo kubareba barabanza ubundi bazavanga imana yabuzeho gatongi tugire nkayo kuri kwa zavuga abamareka barabanza imana yagize kuriya akoreye mu mwana w'umunzu uza wicara agakora indege ikamye ahaguruka gukikagenda nta kintu kiyifashe kindebwa gaje mu ndigana yijemo aravuga out of experience ejo mu gara cyakoze cyagenze nare ukuntu ikidege kingana gucya icyo abantu 40 ingahe kiri kiri hejuru kugenda gucya no kuri kwibana wari modoka kugenda amapinire ari hasi iyo birumvika ukavuga ngo ipinire ndaryo bari kuri yobora cyane indege ndagenda na kimwe kiyifasha ariko igahaguruka urumva umwana w'umuntu afite none ugatekereza none imana yabumuhaye bamareka bagira amatsiko yo kutureba ari abantu imana yagize kuriya baradukumbuye atata ufite igitaramo basi indirimbo zo gushimisha zikunda Agakiza ko sinzizi cyane nabangiye kubesha Okovu nazo sinzizi cyane sinzizi uko nta nimwe uririmba muri izo nazo zofeza agakiza cyangwa okovu ndabanze stekeze tugumanye ariko akundi abavukanye uvukana n'abantu benshi ariko hari wa wundi ukunda ari wundi mwuzuzanya ari wundi umujama wawe mu bavukanye wawe ukunda nde kandi umukundira iki ubundi ngiye mbana na mushiki wanje bana n'umushiki wanjye muri kirano mu mama arubatse ariko n'umujyambo wanjye ku buryo butangaje imeze ntaki ntuguze nakubwira ibintu kugutura abajama gutya nawe nabimubwira abandi n'inshuti zanjye tujya tuvugana bigute na gute ariko ubu ngubu nyine basa utuntu twanjye twinshi tubana hariya njye mbika i Kigali bita Nyamirambo Nyamiryose mwana w'umumbwa zimoka so you know has been byanjye byinshi turakundana nyina nawe cyane yeah inyuma yawe niho hari abakobwa cyangwa still more advanced barabaza your mom your real mom na papa wawe niwe bucura cyangwa yeah hari umukobwa inyuma ya niwe bucura wo gukurikira bucura ntatushaje sinyuma kandi si imbere kandi usazaga bigira induza kuko bucura ntazaba bucura wa twose ariko usanga itwaza si bucura iwabo njye sindi bucura none uko ndamuruta biterwa ya none wayitekereje makuru turi mu ndirimbo ye gakiza zaza gushimisha cyangwa zaza zo kugira nziza cyane ukuntu Niagara kisi. Ah,
ko Yesu ankunda arankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye oh nishimiye ko Yesu ankunda arankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye wow we'll be right back after the break reka tugaruke nyuma ya break reka tuya muri amasaha y'ibibazo ku mwandiko ibibazo ku umuntu wacu umushyitsi n'ibibazo ku ndirimbo zimwe na zimwe ready to come back thank you wow wow turagarutse kandi ndagira ngo ubaze mu ndirimbo umwe indirimbo iri ifite ijambo imana mu hagati lyrics yayo ugende uririmbe igere mu hagati igira imana tirangize tuyitangire iba mu hagati ukomeze indirimbo ifite ijambo hagati imana imana shakira indirimbo irimo ijambo kwizera irangize umurongo w'indirimbo urana kaka line kamera k'indirimbo gasozwe na kwizera kandi akaruruke nanjye n'ubu sinjya ndirimbo nk'iyo Okay, hari Bible verse ugira Bibiliya muri Bibiliya amagambo ijambo kundamo cyane. Naoze kandi soma kandi urenda mambi kwereka. Naje ndi ku soma. Ana Bibiliya Alex. Dore ngiye nijyo misengo aho. Izaburi ya 18 umurongo wa kabiri. Harabanza ngo ndagukunda ni wowe mbaraga zanjye. Uwiteka ni we gitare cyanjye n'igihome cyanjye. Kinkingira ni umukiza wanjye ni imana yanjye n'urutare rwanjye rukomeye niwe nzahungiraho niwe ngabo inkingira urumva ni verse ndayikunda cyane ubunye nivugamo imana ngiye ngo ibintu bivugamo imana banayikubajira itangira aho iyo ni lyrics y'indirimbo idafite melody ayishakire melody noneho ugiye kwishakira melody hanze ya lyrics ari ndirimbo rihari uretse ndabona verse ya mbere wenda ukuri no verse ya mbere gusa nushaka kongera kuya kabiri noneho utuhimbire indirimbo imera ngaha kuri kabiri uhere kuri verse ya mbere kabiri n'umwigere yego ndashaka nahere kabiri oya kuri kabiri na gatatu ya kabiri na gatatu uduhimbire indirimbo melody nida lyrics irahari ya ndagukunda ni wowe mbaraga zanjye uwiteka ni igitare cyanjye ni igihome cyanjye kinkingira n'umukiza wanjye Ay, alguien que sabe ni melodía, ¿vale?
Imana Cristo wanguza maraso ya nikicha fuguros iamana Cristo nuanye nama Which song? Bani maraka zawezira kume Korondori maraka zawe ni byoroshe Amaboko boko jesire mugi puta Inyaje tukuri bimanyira unga Yorodani bimanyikenzu mugongo Misozi mpira mginatse Ejunga mazivuru meginama Ani baraka za wezira Komeye Ani baraka za wezira Manawe, manawe Ani baraka za wezira Komeye Mani gaiti wakura mo Kimi taonga Waka waka wani baraka zima Kima Tukata kumusozo Ok ikiganiro kugira ngo abantu bajye mu zindi gahunda zabo ndagira ngo dusoreze ku kibazo kivuga ngo hari mu buzima bwawe wakoze amadega menshi kandi wenda haramwe wibuka harayutibuka bakubwiye ngo uyu munsi ugire rimwe usabire imbabazi nirihe wenda umvana n'ubu wibaza ngo kwera iki nari narakoze ibingibi kwera iki nagenderaga muri ino nzira Namgeri marangi mbabare kuba ntanyamenye Kristo kera. Ko ntanyamenye Kristo kuko ntanyamenye Kristo nakoze mu byinshi. Sibyo? None umenye Kristo ndicuza. Ndavuga kubera iki? Nari naragiye muri biriya kandi nzi ko hari uno mugabo. Ahubwo ati Ndagushimiye kuba watanze umwanya wawe ugatanga ibyawe ugatanga igihe cyawe hari benshi usaba kano kanya ntibabasha ndagukabona kubera ko baba bari muri byinshi bigiye bitandukanye Imana iguhe umugisha igusapotinge mu byo uri gukoramo iguteze imbere mu buryo bwose bushoboka hanyuma turagira ngo tubabwire ko twari kumwe na Mutabazi Christian cyangwa se Taji avuye mu gihugu cyo cy'u Rwanda hakurya yari hano kubw'impamvu za Holy Entrance Ministry bafite dimanche
numukozi w'Imana kubifuza kuzamubona nuko muzomushakisha ari hano ari Elia Akoyeria turashimira na Alex Mani mumugisha ufite cyane yanje sindayishira na Grace I'm going to go to the house. Ubuzima bwawe agarara ku musozi n'ukurizo we shita ifa kuba ariyo yabivuze ihora ariyo kwizerwa ishobora kwivuguruza n'ukurizo Shita muhumure muhumure dufite imani ikomeye idashobora kwirengagiza amarira yabera nabwira abantu ngo bahumure rero yari kugengera umutwaro w'iwacu urabona muno minsi ntabwo ibintu abari kimeze neza ariko n'ukuri ku Imana ari kimana yavuze kuri uwo musozi kandi Imana niyo kwizerwa ibihe byose niyo kwiringirwa ibihe byose icyo yavuze niyo ashira imyaka mbuze umubare navuga ariko munini mwinshi Imana izabikora cyangwa ijya mukora ahantu bizongera kumera neza kandi twese tukabibona ko bimeze neza kuba hari na bamwe bazasubira kandi ndetse n'anje ndimo Yeah, sure. Kwetu Talanta TV, home of talents.